Ndagusuhuje nguhaye ikaze nanone kuri Rwanda Paparazzi TV ni Very Frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese aho tujye gutangirana aya makuru ndetse tugakomezanya nayo kugeza arangiye ndabakunda cyane mwese kubera ko mudahwema kudukurikira gatanu kuri gatanu ndetse muhora hafa aho ngaho kugira ngo tubane mu makuru atari ivumbi tugenda tubazanira tuyakura hirya no hino ni byiza cyane ngaho sharinga vuba vuba aya makuru kugira ngo nishuti yawe yindi ishaka kugira ngo yumve amakuru atari ivumbi aca kuri Rwanda Paparazzi TV noneho tubane nawe nkuko abyifuza reka twihute cyane noneho twinjire mu makuru benshi kuva ejo bakomeje kugenda banyandikira narabibonye bambwira ko bifuza kugira ngo mbabwire ku makuru ya Boris Johnson yo kuntu yaba yareguye ku mwanya w'ishyaka rye yari asanzwe ari we wari usanga ari uriyobora kugeza uyu munsi ntabwo ari ugutinda cyangwa kuba ntarabibonaga narabibonye cyane ariko kandi nkuko nabibabwiye ko mba ngomba kubanza gushishoza neza nkamenya amakuru ngiye kuvuga cyangwa se ngiye kuyaha neza umurongo kugira ngo abadukurikirana babanze babyumve neza nibyo rero jyewe mbanza gukora mbere ya byose kugira ngo mbazanire umuzingo w'amakuru namaze kutohoza neza mfite amakuru atari ivumbi nkuko bisanzwe kugira ngo ndushaho kubiba ko tujyana neza bamwe mwarimu muri bamwe benshi cyane muziko Boris Johnson ashobora kuba yaravuye ku mwanya w'intebe ariko kandi ntabwo ari ko bimeze kugeza uyu munsi ni ukuvuga ngo mu busanzwe asanzwe ari we ministre w'intebe w'Ubwongereza akaba ari nawe wari uyoboye ishyaka rye ryamuhaye ububasha bwo kuba agomba kuyobora Ubwongereza kugeza ubu rero umwanya yavuyeho n'uw'ishyaka noneho akaba yasigaranye uyu mwanya wa ministre w'intebe kugeza igihe ishyaka rye rizicara mu gihe runaka tutaramenye neza azizicara rigatora undi muntu uyobora iryo shyaka kandi iyo habonetse uyobora iri shyaka mu mategeko ya rino shyaka ni nawe ubugomba guhita aba ministre w'intebe ako kanya mu gihe batoye undi mukandida kugeza rero uyu munsi ntabwo araboneka usimbura Boris Johnson bamaze gutora ntabwo araboneka kugeza ubu ngubu Boris Johnson akaba ari we ukiyobora nka ministre w'intebe y'Ubwongereza kuko ni ibintu bibiri bitandukanye hariho kuba ministre w'intebe y'Ubwongereza hakaba no kuba ari we muyobozi w'ishyaka riba ryatanze ugomba kuyobora Ubwongereza ndizera ko noneho abanjye banyandikira mubashije kubimenya neza niyo mpamvu mba natinze kugira ngo mbanze ntohoze neza amakuru neza nyabazanire mbere yuko twinjira neza mu bintu bimwe byatumye Boris Johnson ashobora kuba asezerera kuyobora iri shyaka ndetse n'ibindi ni ibintu byinshi bitandukanye ariko mbere yuko ninjira muri ibyo byose reka mbanze ndebe ubutumwa bw'inshuti ye Perezida Zelensky yabanje kugenda ahitisha ndetse anamushimira ku munsi w'ejo nibwo Perezida Zelensky niwe muyobozi ngira ngo wa mbere wafashe umwanya wa mbere afata telefone ahita hamagara Boris Johnson aramushimira cyane ku bintu byose yagiye afasha igihugu cya Ukraine aramubwira ati ni wowe muntu nabonye watumeneyeho watutangiye umubiri wawe uritanga mu bintu byose n'ukuri mu izina rya bene igihugu ba Ukraine bose barababaye ndetse ntabwo bishimye gusa baragushimira cyane nk'umuyobozi witanze kuva intambara yatangira ndetse ntudutererane ugakora ibishoboka byose kugira ngo ufashe Ukraine yikure mu karengane k'intambara irimo n'Uburusiya ati turagushimira cyane twivuye inyuma ibi tukubwira turagushimira ariko ku mitima yacu turababaye cyane abaturage ba Ukraine twagiye tubibona ukuntu bagiye bandika ku mbuga za internet ubona ko batishimye na gato ya ko Boris Johnson ashobora kuba mbega yavuye kuri uriya mwanya kandi bari bakigukunze cyane ku byo wagiye witanga cyane gusa
Perezida Zelensky aravuga ati nukuri ndizera ko ijana ku ijana ko nuzagusimbura avuye mu ishyaka ryawe, ndizera ko byanze bikunze nawe azaza agasubiza ibirenge mu byawe ku buryo bwo azakomeza kudushyigikira. Ati ni byiza cyane kandi unakomeze rwose ntucike intege. Ubwo ni uyu nguyu ni Zelensky, unakomeze rwose ntucike intege gukomeza kubwira abanyaburayi benshi bose abazungu bagenzi bawe kugira ngo bakomeze rwose ishyaka abari basanzwe badufasha mu buryo bugaragara, bakomeze baduhe uwo musada kugira ngo twange kwange akarengane ku Burusiya babe bashaka gushira ku bantu, twange gukomeza dushaka gutegekwa n'abantu bashaka kudutegekesha igitugu mu Burusiya. Ati rwose ndagusaba kuzakomeza mu nshuti zawe wagize uri ministre w'intebe, ndetse abo bantu uzakomeza ubabwire rwose bazakomeza babe hafi na Ukraine. Gusa ntabwo twishimye, ariko kandi mu mitima yacu dushimishijwe nuko wabanye natwe, ntudusige ndetse ugakomeza kutwereka ko turi abavandimwe bawe. Ni nawe rwose wabanje bwa mbere kugera mu gihugu cya Ukraine kugira ngo ubanze urebe uko igihugu cya Ukraine gihagaze. Ibyo wemeye byose warabisohoje, kandi turanizera ko naho ugiye abakugaya cyangwa bakuvuga nabi nyine bari basanzwe n'ubusanzwe batakwiyumvamo. Komera. Ati tukuri inyuma kandi rwose Imana izaguha umugisha. Uyu ni Perezida Zelensky yafashe umwanya mbere na mbere arimo arashimira Boris Johnson urugendo rwose bakomeje kubana mu gihe cy'iyi ntambara n'ubu ngubu igikomeza ya Ukraine ndetse n'u Burusiya. Yafashe umwanya munini abona kumusezerera. Rero mbere yuko yenda dukomeza amakuru yacu, reka twinjiremo gatoya mu bintu bimwe bimwe byagiye bituma ubuyobozi bw'Ubwongereza buzamo akaduruvayo. Byagiye bitangira mbere ubwo Boris Johnson mu gutangira hagati yo 2021 yakomeje kujya atangira gukemangwa igihe atubahirizaga amabwiriza ya COVID. Nurebye niho ibi byose byagiye bitangirira, kandi Abongereza ni abantu bakunda kugendera ku mategeko. Ndetse Boris Johnson yavuzweho kugenda yica amategeko ya COVID muri icyo gihe, ndetse n'abayobozi n'abaminisitiri be yabaga ari kumwe nabo, ugasanga we mu bibarakoraga ibirori kandi bari mu bihe bya quarantine, mbega mu bihe by'abantu babaga bashiraga abandi muri quarantine, ugasanga we atabyubahiriza yigendera, ndetse n'abaminisitiri nta n'ubufukamunwa bambaye, kandi kindi bakanakoresha n'ibirori. Ibingibi polisi z'Ubwongereza zaje gukora nkete bamuhamya ibyaha ndetse banamuca n'amande n'abaminisitiri babaga bari kumwe nawe. Ikindi cya kabiri, nyuma Boris Johnson anabisabira imbabazi aravuga ati rwose nimumbabarire, ibi ngibi ntabwo bizasubira. Urabona ko icyo nicyo cyabaye nk'icyasha cya mbere cyabimburiye ibindi. Nyuma yaho rero mu busanzwe naho hagiye hakomeza kuza urundi rudubi rw'ibibazo mu kuyobora kwa Boris Johnson. Hagiye hagaragaramo ibintu byinshi, yego ntabwo ibi ngibi byigeze bihabwa cyane agaciro, ibijyanye n'imyigaragambyo myinshi yagiye igaragara muri iki gihugu. Ndetse bugira gatatu haboneka imyigaragambyo muri kino gihugu cy'Ubwongereza, aho habaye imyigaragambyo myinshi cyane ari ijyanye n'ibintu by'imishahara y'abakozi ndetse na ekonomi. Mu by'ukuri habonetsemo icyuho kinini cyane byavugwaga ko birimo biraterwa cyane na Boris Johnson. Abaturage ugasanga bari mu mihanda barimo baravuga ko ibintu byose byahenze, amapeteroli yahenze, gaze zabuze. Ikindi cya kabiri ku bijyanye n'imishahara yabo, amataxes leta ibishyuza ugasanga arababera ikibazo, kandi ibintu hanze ku isoko ibi bintu bikaba byari bihenze cyane, bigatuma Abongereza bajya mu mihanda ari benshi bakomeza kugenda bigaragambya. Icyo nacyo cyakomeje kubicyasha n'ubu ngubu byari bigikomeza kibicyasha ku butegetsi bwa Boris Johnson, ndetse kugeza noneho n'abayobozi bamwe kubo yitwa
bitoreye bagiye bakuba demisiona bagenda bava mu buyobozi bikuramo bunyi kugeza ubwo noneho nabo yabonaga nk'inshuti ze cyane nabo bagenda bademisiona bavamo ndetse bavamo ugasanga baragenda banenga yuko batishimiye ukuntu Boris Johnson umuyobozi wabo arimo kubayobora. Ibi ngibi rero byatumye kabineti hafi yose igenda isenyuka. Ku munota wa nyuma buri muyobozi wese bose mwagiye mu bumva sinagenda avuga ngo ministri uyungo yavuyemo kubera ibi, ministre yavuyemo kubera ibi, kubera umwanya muto tuba dufite w'amakuru ntabwo nagenda mbarondogora. Gusa kabineti hafi ya yose yakomeje kugenda buri umwe ubona avuga ati yewe ubuyobozi muvuyemo, yewe ntabwo nashobora gukomeza gukorana na Boris Johnson. Bigaragara ko hari inshingano zimwe na zimwe atuzuza kandi ari umuyobozi. Mbega buri umwe wavuyemo wese yagiye avamo afite ibyo agenda anenga Boris Johnson, ndetse kugeza ubwo nk'abaminisitiri nk'ababiri cyangwa batatu aribo bakomeje guhagarara baravuga bati twebwe ntabwo tugomba kuva inyuma ya Boris Johnson, ariko bitewe n'uko ari umuntu wacu kandi ikindi cya kabiri akaba yaduhaye akazi, nimba abandi bagiye twebwe ntidushobora kumureberaho. Ariko hafi ya bose benshi bagiye bademisiona bagenda bavuga ko batazakomeza gukorana nawe kubera imico ye, imyitwarire ndetse no kutubahiriza bimwe na bimwe mu byo yabaga yaremeye gukora. Mu by'ukuri ibi byose nubwo byabaye abantu benshi bagakomeza bavuga yuko yenda bimwe byatewe cyane n'inkunga yakomeje kujya atera Ukraine. Ntabwo mu by'ukuri ibingibi ntabwo byigeze bivugwaho mu bintu byinshi byagiye bikura haba abaminisitiri, ntabwo ibingibi byigeze bivugwaho. Yenda harimo abashobora kuba babyumva ukundi cyangwa bakabitangaza ukundi bijyanye na fanatisme, ariko ntabwo iki kintu kigeze kiba imbarutso cyo kuvuga ngo kubera ko yateraga Ukraine inkunga cyangwa se kubera ko yumvikanaga na Zelensky ko byashobora kuba ari ibyo byamuberaga ikibazo. Oya, ibi ni ibintu byagiye bigaragara cyane kuva mbere hose mu buyobozi bw'Ubwongereza. Hagiye habonekamo abayobozi benshi ndetse n'abategetsi bakajya bademisiona bitewe n'imyuko yenda baba badafite ubwumvikane na ministre w'intebe, bakagenda bikura gutyo mu buyobozi si ubwa mbere rwose. Ibi ni ibintu byagiye bibaho cyane mu bantu bakurikirana imiyoborere y'Ubwongereza byagiye bibaho. Ariko nanone yenda hari abamwe bashobora kuba bavuga ko kuba yenda yateraga inkunga cyane yumvikana na Zelensky ko nabyo bishobora kuba byari ikibazo, ariko mu bintu bigaragara cyangwa se bishirwa biza ku mwanya wa mbere ntabwo bihari, ahubwo bavuga yuko hari inshingano nyinshi zamunaniye kuba yazikorera abenegihugu. Ndibaza noneho ndeke kurondogora cyane mubashije kubisobanukirwa neza, Boris Johnson aracyari ku mwanya wa ministre w'intebe, ibyo yavuyemo yikuyemo ku giti cye ni ukuyobora ishyaka ryamutanze kuba perezida, kuba ministre w'intebe w'Ubwongereza. Ndizera ko noneho mubisobanukiwe. Uwiteka bampere umugisha mwebwe mwabashije kuntiza amatwi yanyu tukabana muri aya makuru.